beza Magic TV umugore kwisonga. Ambasoza nshuti bavandimwe ba beza Magic TV. Mwebwe mwese dukunda guhura muri ya masomo yacu y'ubwiza, imirire iboneye, iterambere n'utuntu n'utundi. Tuje muri ya masomo nyine tujye kuvuga ku isomo ry'ubwiza. Uyu munsi nateguye kuvuga, murabizi nkunda kuvuga utuntu twinshi tujyanye n'ubwiza bwo mu maso, gusa akaba ariho dukunda kwitaho intoki, ibirenge n'ibindi. Uyu munsi rero nashatse ko tuvuga ku isomo noneho rivuga ku bantu bakunda kugira ikibazo cy'iminkanyari yo mu gatuza. Abo bantu nibo tugiye kuvugaho, ndetse n'ibyo bakora, ibyo bashobora gukoresha bigatuma iyi minkanyari itaza. Tukwibutse yuko iyi minkanyari akenshi hari abantu benshi ishobora kuzaho bitewe n'uko nyine ari igihe, kuko igihe ntabwo ushobora kugikuraho, ariko hari nabo ishobora kuza atari impamvu y'igihe, ahubwo ari uko birirwa kuzuba, akirirwa kuzuba, akirirwa rihagazeho, hanyuma ya minkanyari igatangira kuza imburagihe cyangwa se ikanaza, kuko hari n'abakuru ariko ntibayizane. Rero hari ukuntu ushobora kuyirwanya, hari ukuntu nyine ushobora kwitwara iyi minkanyari ukaba wayikumira kuza mbere y'igihe yagombye kuzira, cyangwa se yanaza ku gihe ariko ikaba idakabije. Isomo rero tugiye kuvugaho ni isomo ryihuse, kandi murabyumva nyine ko ntashobora kwiyambura kuri kamera ngo mbere cy'uko tugiye kwisiga iyi masike mu gatuza, ahubwo genda bibabwira ndetse nanabikore mbibereke, hanyuma wowe uzagenda ubikore wiherereye muri dusha yawe, wisige iyi masike. Ushobora kwisiga kenshi nga rero ikiza kizi masike zine natirere dukunda kuvuga, tugiye gukoresha ubuki, turakoresha yawurute ngiyi iri hano, ndetse turakoresha na avoka. Ana yagerageje yari avoka yose iringaniye, turakoresha igice cyayo nayikase, murabibona. Hanyuma iyi avoka niyo tugiye gukoresha, ariko ubanza uwayinguriye nawe yazanye avoka itari nziza, nujya kugura wowe uzagure avoka nziza nayo, kuko bariyo nubwo ariyo kwisiga ariko kuba ari nziza, nubwo atari yo kurya ntabwo ikwiye kuba ipfuye. Aha rero nibyo tugiye kukubwiraho, tuguha inama zimwe na zimwe zo kurinda iyi minkanyari, ndetse mu gice cyo mu gatuza nicyo tugiye kuvugaho. Aha rero kandi ibyo ukwiye kwitaho cyane, hari nkunda kubivugaho cyane cyane, ntabwo nkunda kuvuga kuri sunscreen, ahubwo nkubwira uburyo ushobora gukora ukirinda ko iyi minkanyari iza, cyangwa ukarinda imirasire y'izuba, utagombye gukoresha za sunscreen cyane kuko zinahenda. Ariko noneho nkanjye ntabwo njya nzikoresha, ntabwo njya nkoresha sunscreen, mfite uko ntegura uruhu ninjoro ngiye kuryama, ku buryo sunscreen zitari ngombwa, cyane ko n'umuntu ntirirwa kuzuba. Hari abantu rero n'ubundi baba badahora kuzuba, ariko ugasanga barisiga sunscreen, ukayobote si sunscreen ubundi ko ari irinda izuba. Umuntu akabava mu rugo we mu gitondo n'imodoka, akicara mu iduka, akarinda hava nimugoroba izuba ryarenze, akinjira mu modoka ye n'ubundi agataha, ariko wajya kureba ugasanga arahendwa na sunscreen. Ukibaza utese sunscreen ari kwisiga n'iyiki ubundi? Mu by'ukuri uyu muntu rero ukunda kuzana iminkanyari mu gatuza, nkwibutse ko akenshi biterwa n'izuba. Abantu bahora kuzuba, abantu bahora buri munsi bari akora akazi ariko kabasaba kuba buri munsi bitaritse kuzuba, nibo bakunda guhura n'iki kibazo cy'iminkanyari yo mu gatuza. Iyo rwose byanze bikunzizanwa no kuba uri kuzuba kenshi. Hanyuma rero kugira ngo uyirinde, ubwo nyine inama ya mbere ni ugukoresha sunscreen, ukitwararika kuzikoresha kandi ukamenya kuzikoresha igihe ugiye kuzuba, kugira ngo urinde ko iyi minkanyari ishobora kuza kubw'impamvu nyine zo guhora kuzuba. Kandi nyine urabizi iyi minkanyari ije n'ibibara bikurikiraho, ugasanga umuntu afite ibibara by'umukara, harimo iminkanyari hagati y'iminkanyari, ugasanga umuntu nyine uruhu rwarapfuye, ariho hahandi umuntu ashaka kwambara nyine nk'uko nabivuze, nk'uko nkunda kubivuga, akenda ke cyane cyane muri iki gihe cy'izuba, nyuma yashaka kwambara ka kenda ke gaciye amaboko, ugasanga abuze uko akambara. Aha rero icyo tugiye kukwigisha ni ibintu ushobora gukoresha kugira ngo urinde iyi minkanyari. Turakoresha nyine ya avoka nk'uko nayiberetse, urayitangira uyitunganya. Iyi ngiyo nta nubwo ndi buyisige, kuko ntago rwose iki kibazo cy'iminkanyari yo mu gatuza ntago turi bwirirwe tuyisiga. Hanyuma urafata iyi avoka igice kiringaniye, hanyuma uyinombe
Ibi ngiye ariko umuntu wese arabizi ubundi sinango mwako mbe bakorera nuko mba nanga ko mbabwira ibintu byose by'amateori gusa ndakubwira ibintu nange nkabipraktika nkabikora uratangira unombeye avoka n'icyo heraho urangiza urashyiramo urashyiramo akayiko kamwe ka yawurute ushatse washyiramo ikiyiko kinini kuko yawurute yo ntakitwaye namba hanyuma nurangiza ushyiremo wongera uvange ariko karanasa neza umuntu yakisigira n'ukuntu gasa gusa karasa neza kwe kandi ibingibi wabyisiga no mu maso ntacyo bitwaye ni masike nayo nziza hanyuma ushyiremo n'akayiko k'ubuki akayiko kamwe k'ubuki ntabwo ari masike irekuye ni masike ifashe yafashe cyane niwibwira ko irekuye reka agakoresho kacu dukunda kuvangiramo ngiyi ni kreme isanzwe hanyuma urambara isume mu gatuza nyine kubera ko ugiye gusiga ugeza mu gatuza ariko ushobora no kugeza ku ijosi no mu maso iyi ngiyi ni mask isanzwe hanyuma utangire wisige neza gukwirakwiza hose ahari iminkanyari mu gatuza hose numara kuyisiga komsa numara kwisiga iyi maske yawe neza urategereza iminota 20 iminota 20 nirangira urajya gukaraba muri dushe bisanzwe kandi hanyuma wihanagure umara kwihanagura neza muri dushe wisiga amavuta usanzwe wisiga ni iyi rero maske ntabwo igoye kwitegura ntabwo igoye kuyikora ibikoresho biroroshye gushaka yawurute biroroshye gushaka avoka hose ushobora kuyibona no ku muhanda hanyuma ubuki n'ibisanzwe ariko ukajya ugerageza gushaka bwa buki bwiza bw'umwimerere ntushake bwa buki bumwe baba bavangiyemo ibindi bintu urabona ko iyo umaze kuyisiga ubona ko harimo kurabagirana hahindutse kandi ukomeje kumasa cyane wumva birimo gufata rero ntuzabure kwisiga iyi maske yawe mu gatuza igabanya iminkanyari yo mu gatuza ndetse no mu ijosi uhageze ndetse no mu maso ushatse wayisigamo nayo ntacyo yagutwara ni maske nziza kandi uruhu rwo mu gatuza no mu maso ntatandukanye ngo bigira hanyuma rero iyi maske ukayisiga ukamara iminota 20 nyine ukagarura umubiri wawe wo mu gatuza neza utariho iminkanyari utanduye udasa nabi ndumva ari ibyo navugaho ndumva ari ibyo nabashimira mukomeze mugire ibihe byiza n'ubuzima bwiza ndabakunda cyane kandi ntiwagirwa gukora ya subscribe ntiwagirwa gusharinga video zacu ntiwagirwa kuduha comment ntiwagirwa kulikinga uri umuntu w'ingenzi turakubaha cyane wowe wahisemo gukurikirana aya masomo yacu tubiha agaciro turabizirikana bye bye. Beza Magic TV umugore kwisonga.